turabasuhuje kandi tubifuriza ibihe byiza tubahaye ikaze mu kiganiro sigasira ubuzima ni kuri PACIS TV uko mubona rero aha turi ngira ngo murabona ko tumeze nk'abari mu gikoni turatetse tugiye gukurikirana ibikorwa inyigisho n'ibikorwa bigiye gukorerwa hano muri gahunda y'umurima w'ubuzima hakorerwamo amasomo menshi mu murima w'ubuzima akorerwamo amasomo menshi tugiye kwibanda cyane cyane ku isomo rijyanye n'imirire myiza turi mu kigo nderabuzima cya Kayanga ni mu murenge wa Rutunga ni mu karere ka Gasabo ahangaha niho tuje mu gikorwa nyirizina kijyanye n'isomo ry'imirire myiza nkuko bisanzwe muri kumwe na Ruwize Nganyira nkabafatikanyije na Ishimwe Pacifique ku buhanga bw'ibyuma tugiye gutangira rero tubanza gusobanukirwa isomo rijyanye n'imirire myiza indyo yuzuye bagiye kubitwigisha hanyuma nyuma turaza noneho no kubikora mu bikorwa ni mukanya gatoya reka tubanze dukurikire iri somo isomo ryacu ry'uyu munsi rero nkuko dusanzwe dukorana amasomo y'ubuzima murivuga ko turi ku isomo rya gatatu Njye wagezeho isomo nitwa kubwa Imana kome Breze. Ndu umukozi nyine w'umushinga umurima w'ubuzima. Tugiye kukubeza rero isomo turebera hamwe ni gute mu bushobozi bukeya mu byo twifite mu rugo iwacu twategura indyo yuzuye mu buryo bworoshye twifashishije umwanya mutoya ungana n'isaha imwe twifashishije isafuriya imwe cyane ko muzi ko mu buzima bwacu bwa buri munsi tutagira ibikoresho byinshi. Ndetse twifashishije na bimwe mu mafunguro tuba twifitiye mu rugo iwacu harimo ibikomoka mu buhinzi sibyo yemwe muribuka neza ko indyo yuzuye twari twaje tubivugaho igizwe n'iki n'amabara ngahe ane indyo yuzuye igizwe n'amabara ane niyo tuza kwifashisha mu gutegura ya nkono yacu tujye gutegura yitwa inkono imwe mu isaha imwe indyo yuzuye We want to eat one with you. Mumve neza ko rero tujye kwifashisha ya amabarane. Twibukiranije. Amabarane ni yagize indyo yuzuye ariko duhuza na bya bindi twe dusanzwe tuzi bya byiciro ya miryango itatu aho tubanamo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda iki indwara. Ibitera imbaraga nibyo tubona mu binyamafufu n'ibinyabijumba akenshi muzi ko bifite ibara risa gute by'umweru urugero ibijumba imyumbati ibirayi igitoki umuceri wenda murekereye aho ngaho murivuga ko tugiye gutegura ya nkono yacu iza gukora indyo yuzuye iyo nkono rero mu mweru twifashishije bimwe mu byo twifitiye iwacu Rutunga murabizi ko tubona ibitoki cyane n'ibirayi biraboneka n'ibijumba biraboneka nuko mu gutegura inkono yacu kwitwararika ikintu cyitwa isuku murabyibuka iyo suku rero turayikora twifashishije ya mabara yacu ane aho mu mweru turi bukoreshe ibirayi n'ibitoki mu makipe abiri turi bukore muri tsinda riraba rifite gutegura inkono yaryo itandukanye n'iyirindi rimwe ni igitoki irindi ni ibirayi ibyo ni ibara ry'umweru kugira ngo dutegure inkono imwe mu isaha imwe Mukurikire neza nuko ibyo tugiye gutegura twifashisha n'ibishyimbo nimba rero dushaka gutegura amabara yacu kugira ngo abane tuba dufite ibishyimbo mu kijuju dufite ibirayi abandi bafite ibitoki mu mweru ndetse dufite n'icyatsi aricyo kijyanye n'igice kirinda indwara urugero twakoresha nk'iziye dodo ikindi isombe sukuma wiki umushogoro isogi isogo n'amabara atandukanye nk'ibitekateke Naya kayote izo zose ni imboga tubona mu muryango w'birinda indwara. Inkono yacu kugira ngo itungane neza twibanda ku mboga dodo mu ibara ry'icyatsi. Nizo zikora ya nkono yacu igatungana neza. Noneho mu ibara rindirira barisiga gwasigariye bara twabonye ibara ry'umweru, tubonye ibara ry'icyatsi, tubonye n'ikivu twakivuza ko ari bya bishyimbo, hasigaye barariye orange cyangwa umutuku retuma tubona neza. Kugira ngo ya maso yacu abone neza kugira twirinde indwara z'ubuhumyi kugira ngo wa mwana azavuka atazagira ikibazo kibazo byo kuba yagira ibibazo by'ubuhumyi nuko mu kurya no mu gutegura inkono yacu tutirengagiza rya barariye bya orange cyangwa umutuku aha no mu orange cyangwa umutuku tutegura twifashishije inyanya na karoti ariko tudafite inyanya na karoti twejeje imyembe twejeje iki
amatunda ibinyomoro za beterave mwibuka ko nabyo biri muri ryabarariye rya orange cyangwa umutuku ariko mu byo duteka dukoresha inyanya na karoti cyangwa se na beterave nuko bya bishyimbo twifashisha kugira ngo bishye muri ya saha imwe biba byatumbitswe mu gihe cy'amasaha agera ku munani ntago bigomba kurenza amasaha 16 uko gutumbika ibishyimbo hari benshi bibwira ngo iyo tubitumbitse bishobora gutakaza intungamubiri cyangwa se umwimerere wabyo siko biri ubundi bya bishyimbo byacu iyo tubitumbitse hari icyo bidufasha kugira ngo inkono yacu ize gutungana kandi ize gutanga mu buryo bwuzuye indyo yuzuye ihamye intungamubiri zose zikwiye nawe niho tuzategura ya nkono yacu twifashe bya bishyimbo twatumbitse kugira ngo dukoreshe igihe gito ni ibintu bitatu mukurikire inkwi nyeya aho tushobora kuyifashisha kugira ngo tujye dukoresha ibicanwa bikeye kugira ngo kandi tugire igogora ritunganye kandi ryiza igogora muraryumva igogora ni iki ibyo kurya bigenda neza mu muhogo no mu munda yacu mu gifu cyacu ibyo kurya turiye bigatungana neza ni ukuvuga bya bindi turimo kurya mu byiciro bitatu turebera kugira ngo inkono yacu bari nziza cyangwa se dutegure yanwe nimwe mwisaha imwe nuko ikibanze cyambere ari ukugira ngo igogorwa rigende neza babyeyi mu byumve igogora ritagenze neza n'intungamubiri tugomba kwakira umubiri wacu ntago tuzakira neza mu byumvishe neza ari inkono yacu imwe ikiza cyayo nuko ari byo bice bitatu kugira ngo igogorwa rigende neza dukoresha ibicanwa bikeya kandi ducane mu gihe gitoye nimba bishoboka rero nicyo gikorwa tugiye kwinjiramo aho twabonye ko bya bishyimbo tubitumbika hagati y'amasaha angahe nimba mureba neza ngaha turubahiriza ko iminota 30 y'ibanze iri butangira duteretseho niyo tuba dutegereje ko bya bishyimbo biba byatangiye gushya nyuma y'iminota 30 rero nuko twinjira ku gice cya kabiri cyangwa dushyiramo irindi bara ibishyimbo biri muri ibara tujya dukurikiza ibara rya kabiri rero twabonye ko rijyanye n'ibara ry'umweru muri inkono yacu imwe mu isaha imwe indyo yuzuye hari ibiribwa bitajya bikoramo aho tubona ko ibijyanye n'amafu nk'ifu y'ubugari ifu y'ibigori iyo twita kawunga ntabwo ibasha gutegurwa muri ya nkono yacu ahubwo dukoresha imwe mu binyabijumba dushobora gukoresha ibijumba ariko n'umuceri mu binyampeke nawo urakoreshwa iminota 30 nimara gusozwa rero dukurikije isaha yacu ariyo mpamvu tugomba no kwitoza kudukoresha amatelefone tureba ku gihe cyangwa amasaha nubwo dukurikiza rwa rugero rw'iminota 30 yarangira tugakurikizaho cya kindi mu byo twateguye mu mweru nibwo tuzashyiramo rero ibijumba cyangwa ibirayi bimara iminota 20 ubwo yose hamwe irabibaye ingahe iminota 50 nirangira turaba tubona ko dufite amabara abiri yonyine nubwo tujya tureba bimwe mu bigize wa muryango w'ibirinda indwara bimwe mu byo duteka rero bigeze ku munota 50 dushyizemo za nyanya na karoti na dodo turaba tugeze ku rwego rwo dufite indyo yuzuye kuko twamaje kubona ibyo mu mweru twabonye ibyo mu kijuju bya bishyimbo ndetse tubonye n'ibyo mu cyatsi nka dodo ndetse twongereyeho n'iki na bya bindi biri indwara z'ubumenyi bw'amaso bikungahaye ndetse ku cyo twita vitamine C ariho dushyiramo inyanya na karoti kuko ari byo duteka icyo gihe rero turatugize iminota 50 nitumara kubishyiramo tutegereze iminota 5 irabibaye ingahe 55 ikimara gushira tuhita dushyiramo bimwe mu byo twakwita inyongeramirire cyangwa indyoshya n'iryo murabyumva neza nibyo tubona ahangaha bamaze iminota 25 tugeze ku minota yindi 5 tuyongeyeho 55 kuri 55 hariho iminota ingahe ngo isaha ishire yacu 5 kuko twabonye ko ari inkono imwe mu isaha imwe indyo imwe yuzuye sibyo iminota 5 isigaye rero niyo yagenewe gushyirwamo indyoshya n'iryo n'inyongera mirire aha niho tuzafata za ndagara twateguye neza indagara murazizi ubunyobwa murabuzi cyangwa soya cyangwa ifu y'amashaza ibyo byose nubwo biri muri ryabara ry'ikijuju ariko ntabwo wabiteka nk'ibiryo niyo mpamvu tubifata nk'ibintu bifite intungamubiri bikungahaye ku ntungamubiri kugero cyo hejuru kuruta ibyo mu kijuju kibindi tubyongeramo rero tugongeramo bike tukabyita inyongera ngo nyongera ki inyongera miriro mwumve kugizwe na za ntungamubiri zindi tugiye kubona muri bya bintu tugura tukongera mu mafunguro yacu nyuma y'angaha mu nyongera mirire ntabwo ari byo byonyine amavuta murayazi
twabonye ko umuntunga mubiri dukura mu mavuta cyangwa mu binure bitandukanye ari tuvana bimwe mu bintu bitwongerera ibinure byacu mu mubiri yego ibyo binure byo byongerwa mu mubiri mwibuke ko ibyo binure byo zatuma tugira ubushyuye bukwiye sibyo ndetse bikanatuma nanone ubwonko bwacu bukora neza ubwo rero mwumve ko uwo muryango naho tufata mu byo twita inyongera mirire turashyiramo rero mu nyongera mirire hagomba kwiyongeramo amavuta n'umunyu umunyu si ibiryo ariko tukize mu byo turya twakira izindi ntungamurizo mu munyu harimo nka kalisimu yayo ikomeza amagufwa sibyo ubwo rero inkono yacu irangirana n'isaha iri ku mashyiga ariko mu kuyitegura mbere yo gutangira dushyiramo igipimo cy'amazi akwiye inkono yacu ntabwo yongerwamo amazi kuko mu buryo bwo guteka dufasha amazi tukongera mu byo twari dutetse tuba dusubije inkono bubisi murabyumva neza eh ni nako tuba twongeyemo amazi turushaho ko zantungamuri zikwiye zitarimo kwiyongera ku kigero gikwiye rero amazi dushyiramo icyarimwe niyo ashyana na bya biryo bya biryo twongeyemo byose tugerageza gupima ku buryo bijyana na ya nkono yacu ikindi cya kabiri kitonderwa nuko mu guteka kwacu witwifashije nko kuko arizo tubona inaha cyane dushobora no kwifashisha amakara ariko inkono yacu twirinda ko iza kuzima ubaye utetse ibyo kurya bya biri ku mashyiga inkono ikazima uko agaruka kongera gucana cyakongera mingo ni nkaho wongeye gutangira guteka bundi bushya fata wa mwanya kugira saa wibahirize rero ucanire bijyane na cyagiye kurya inkono yacu irangirana neza na minota 60 60 hari kintu ntavuzeho igitunguru murabizi ko tugikunda twabonye no muntu ngamubirizi yare ko kigira intungamubiri mu buryo buhambaye cyangwa se ku kigero cyo hejuru gifite gifasha ku mubiri wacu ku mudamu utwite ku buzima bwa muntu mu gihe cyose niyo mpamvu cya gitunguru nacyo turagitegura n'isuku noneho kuko kiba cyarahinzwe twakaba tugishyiramo mu nyongera mirire muri ya minota 5 ya nyuma ariko tugishyiramo kuri ya minota 50 kugira ngo kize gushya nacyo gishyare na zambuga twashyizemo ariko nacyo kiza mu byo twita inyongera mirire dusoreje aha ngaruka twinjiye mu gikorwa cyo gukora nyirizina nimba rufite ikibazo rero ngiye kwa umwanya noneho mwe mwabaza ubundi twinjire mu gikorwa nyirizina cyo gukora ubundi isaha irangira dufata ifunguro ryacu tubonye ko ari indyo yuzuye mu isaha imwe ariko noneho nge ahantu ngiriye ikibazo wenda nko mu ntuza nko mu gutegura tubonye ko ibishyimbo ari amasaha 8 ariko ntabwo nsobanukiye se twabitangira ubwo ryari kugira ngo dutegure inkono yacu amasaha 8 nadufasha kugira ngo kwa kutuma igogorwa rizagenda neza byubahirizwe kuko ibishyimbo nyirizina iyo byatumbitswe ntabwo intunga muri zitakara ahubwo tubirya byubahirije cya gihe cy'uko twabonye ko amafunguro turya atagomba kurenza igihe kingana iki amasaha 2 iyo tumaje gutegura ifunguro ryacu rigomba guhita riribwa cyangwa dufite uburyo bwo kuribika ku buryo ridatakaza umwimerere kuko iyo amasaha birashize ritangira kwinjirwamo n'udusimba duto tugaragaza twita mikorobe bikaba byagira ingaruka ku buzima bwacu cyangwa ibyo twariye bikaba bitagifite umumaro ukwiye niyo mpamvu rero bya bishyimbo kugira ngo bizatume igogorwa ryacu rigenda neza mu gihe twariye tugomba kubahiriza igihe cyo kubitumbika amasaha angahe 8 ushobora kuba ugiye kuryama nijoro mu masaha 3 cyangwa se uzindutse kare saa 10 ugiye kujya mu murima reba ko igihe uza gutekera ifunguro ryawe harimo intera y'amasaha 8 ubishyire mu mazi ubisigemo n'uza guteka ubirongo ubivane muri ya mazi abitumbitsemo ubishyire mu mazi tujye kubitekeramo akwiye nk'uko tujya dupima ku kigero cy'umuceri tukamenya amazi dukoresha ubundi tugategura ifunguro njye mbanje kubashimira kuri ubu bumenyi muduhaye ntabwo nari twajyaga twe duteka ibishyimbo ugasanga umuntu arabitetse bizamara icyumweru ahora ashyushya rumva rero ubwo buryo mutubwiye bwo kubitumbika bigatekwa mu minota 30 aribyo byajya bidufasha kuba twajya tubonamo iyo ndyo yuzuye mwungane kuko yaravuze ashima nuko kwa gutegura rya funguro ryacu kwa gutinda bikamara icyumweru aronga buri gihe yongera ashyushya nicyo kigaragaza ko n'intungamuri twari kubona muri bya bishyimbo uko uteka inshuro nyinshi biribwa nuko binyuza mu mazi inshuro nyinshi byarahiye urumva ko ariko byatakaje intungamubiri ugasigara urya bimwe mu bintu twavuga ko bitagifitemo intungamubiri zikwiye nibwo buryo bwiza rero muzamukoresha nk'uko n'ababishimiye bizaba urugero rwiza rw'uko ababyeyi bose bategura inkono imwe mu isaha imwe
indyo yuzuye ntago biri minota 30 bijyana na ya minota 30 kongeramo ibindi bimara yasaha twinjiye noneho mu gikorwa nyirizina tugiye guteka bagiye kutwereka bya bindi twari turi kwiga batwigisha ngo turabanza tukabanza ibifitira ibara hagakurikira hibi tugiye kubikurikira banadusobanurira buri kiciro tugezemo uko bimeze tugeze ku minota 30 icyitwa gikurikira tujye gushyiramo kimwe mwibara ry'umweru ariho mubona ko turimo gutunganya ibirayi noneho mbize kumaramo ya minota 20 ibirayi biraza gukomezanya n'iminota 20 nyuma ya 30 ibishyimbo bimaze kumashyiga noneho nyuma iyo minota irabivaye 50 nibwo dushyiraho ikindi kiciro kiba kijyanye n'ibirinda indwara Minota 50 irarangiye nkuko twabanye ku minota 50 dushyiramo bimwe mu byo kurya birinda indwara ibyo birinda indwara rero tumenyereye cyane biboneka mu gihugu cyacu ni nka dodo ndetse na karoti zifasha cyane cyane mu kubona neza ndetse tugashyiramo n'inyanya nubwo inyanya na karoti byose biri mu ibara rimwe twakwita ibara rya orange cyangwa umutuku ariko bikora igikorwa kimwe kujya twongere za ntungamubiri muri bya biryo byacu twifashisha inyanya na karoti nka bimwe mu bintu bihingwa bisimbura ndetse bijya mu mwanya w'imbuto tubona ziribwa nk'amatunda amaronji ibinyomoro ndetse n'ibindi dodo nazo iyo zateguwe neza mu minota 10 bigiye kumara ku mashyiga za nyanya karoti na dodo niwo mwanya ukwiye kugira ngo ibyo turya be byahiye kandi nibitakaze intungamubiri zikwiye twakaye dufatamo igitunguru nka kimwe mu bihingwa bibonekana none mu gihugu cyacu nuko nacyo gikoreshwa mu buryo bw'ibi byo dufata muri bya biryo turya ariko bikaba bikenewe cyane ko kidufasha mu ntungamubiri zibasha kugira ubudahangarwa bw'umubiri kugira intungamubiri zindi zijyanye nazo n'amaso igitunguru tukibonamo kandi bimwe mu ntungamubiri zikomeza amagufwa ndetse no mu gutuma umubiri wacu utagira ubudahangarwa bwinshi ndetse kigafasha n'umudamu cyane ibyo kugira ngo bigerwe iki gitunguru mubona ni uko cyakabaye kiribwa ari kibisi ariko uburyo bwakoreshwaga dusanzwe tumenyere ko bagikaranga kikamara umwanya munini mu isafuriya kigatwikwa na ya mavuta ni uko za ntungamubiri zakabaye ziboneka mu gitunguru zibasha gutakara zitatakaye mu buryo bwo kuziteka igitunguru mu buryo bwiza rero ni uko kijyamo muri ya minota 50 imaje kuzura kikamara iminota 10 isigaye kugira ngo umuntu yacishye kikabasha gutanga intungamubiri zikwiye mu gihe cyatetswe neza kuko mubibona inkono yacu rero igeze ku minota 55 harabura iminota 5 ngo bibe bihe neza tube dutangiye gufata ifunguro hano tugiye gushyiramo ibyo twita inyongeramirire zigizwe nibyo twabonye nabyo ba mu kijuju nk'indagara n'ubunyobwa ariko nibivuze ko arizo zonyine kuko inyongera mirire hiyongeraho na bya bindi tufata nkaho ari ibirungo cyangwa se indyoshya ndyo ibyo birungo twabona bitandukanye tujya tugura mu masoko hanze ahangaha cyangwa iva no mu mirima yacu ni hamwe tubonamo ibintu bitandukanye nk'uko twakoresha amatungurusumu twakoresha bya birungo bindi tugura mu masoko bitandukanye ariko ahangaha biba bifite intungamubiri ariko aho ngaho dukoresha uburyo bwo gukoresha inyongeramirire zitandukanye nk'ubunyobwa n'indagara byo bijyamo ku minota 55 ndetse twongeremo n'amavuta twabonye ko amavuta agira akamaro kanini cyane nayo mu buryo bwiza ni amavuta yakabaye aribwa yashyizwe mu biryo nyuma atabanje gucanirwa mu masafuriya kuko amavuta nayo ni inyongeramirire ariko ziduha ikinure ziyongera ibinure mu mubiri wacu ibyo binure bikaba ari byiza ku mubiri wacu cyane cyane iyo yakoreshejwe neza ku kigero gikwiye aho bya binure bituma ubwonko bwacu bukora neza ndetse bikanatuma by'umwihariko
umushyuhe bukuye mu mubiri wacu tubwakira. Ayo mavuta rero basukamo akamara iminota 5 ku mashyiga. Ndetse na bwa bunyobwa bikamara iminota 5. Ndetse na zandagara bikamara iminota 5. By'umwihariko na wa munyu twabonye ugira uruhare runini bwo gukomeza amagufwa, ni byiza ko twakabaye turya nawo tutawutetse igihe kirekire, kuko ujyamo abura iminota 5 kugira ngo duterure inkono yacu. Mu minota 5 rero irabibura, turato duterure inkono yacu irabitunganye, ubundi turebe neza ko rya funguro ryacu ngo twababwiraga ryahiye kandi riryoshye kandi ryafasha umuryango muko babitegura mu isaha imwe, ndetse nk'uko mubibona twakoresheje ibicanwa cyangwa se inkwi keya cyane. Nk'uko mubibona ifunguro ryacu ryatunganye. Ifunguro ryacu rero rigizwe n'aya mabara ane. Ni ngombwa ko iyi saha imaze kuzura iminota 60 irangiye wabikurikije neza nta mbogamizi zabayeho uyiteraho ukayishyira hasi. Impamvu yo kuyivangira hasi ni uko bigumye ku muriro bitewe n'uko bya biryo byacu byamaze gutungana, ugatangira kubivanga bibasha guhita bitangira gushirira. Yankone yacu rero niyo mpamvu tuyishyira hasi tukayivanga neza, za mboga, ibishyimbo, karoti, bwa bunyobwa, za ndagara, za nyanya bikabasha kwivanga. Nk'uko twabasobanuriye ni bwo buryo bumwe bwiza cyane bwo gutegura ifunguro umuryango cyane cyane nk'abana, kuko tumenyere ko abana mu mikurire yabo hari uburyo bagira ibyo bakunda bitewe n'ibyo tubagaburira bikaba byatuma batangira gutoranya amafunguro. Ariko iyi nkono yacu ituma umwana abasha kurya byose kandi intungamubiri zisanzuyemo zose, ndetse binagaragara ko aba ari ibiryo bifite uburyohe cyane. Kandi zandagara mu natuje mu minota 5 ibura wa munyu ya mavuta nabyo byamaje gushya neza. Numva niwo mwanya rero kugira ngo twakire ababyeyi n'ubundi dusangire ifunguro ryacu. Tuganiriye kandi n'ababyeyi, ababyeyi baje hano baratubwira ese niki bakuye muri aya masomo atandukanye bakuye muri uyu murima w'ubuzima, bibafasha iki mu rugo rwabo, ese mbere bateguraga gute indyo, uyu munsi bayiteguraga gute, ese barabona hari impinduka mu rugo, nibyo ababyeyi turi kumwe bagiye kutubwira. Murakoze, nitwira dukunde Esteri. Iyi ndyo ibiryo ndumva biryoshye kurusha ibyo najyaga nteka, kubera ko nago najyaga mbiteka gutya je nafataka nk'ibirayi n'ibishyimbo nkabivanga, ntago narinzi ko bashyiramo indagara, bagashyiramo imboga, bagashyiramo n'ubunyobwa. Nge rero nabikoraga bitandukanye n'uko nguko batwigishije, tukaba twanabikoze twabishyize no mu bikorwa nk'uko twabyize. Amakuru ni meza. None ibi biryo uri kurya urumva bimeze bite? Bagoshe. Turakomeje mu kiganiro sigasira ubuzima kuri PACIS TV, ni televiziyo ya Kiliziya Gatolika igufasha kwegerana n'Imana ariko no kubungabunga ubuzima bwawe roho nzima mu mubiri muzima. Kugira rero ngo dusobanukirwe n'iyi gahunda y'umurima w'ubuzima, twegereye umuhuza bikorwa muri iyi gahunda kugira ngo adufashe gusobanukirwa iyi gahunda iteye ite, igamije iki, ese ikorerwa abandi, cyane cyane iyi gahunda ikaba ifasha cyangwa se ikorerwa abagenerwa bikorwa muri gahunda n'abagore batwite mu gihembwe cya mbere n'icya kabiri, cyane ko tuzi ko mu gihugu cyacu hari gahunda yo kwita ku mwana mu minsi igihumbi, kuva umwana agisamwa kugeza avutse agakurikiranwa nibura ageze ku myaka 5. Wa mugore utwite rero akeneye indyo yuzuye kugira ngo umwana ye kugwingira nawe ariko kandi agire ubuzima bwiza, azashobore kubyara umwana afite ubuzima bwiza. Ariko n'igihe wa mwana avutse igihe ageze nyine igihe cyo gufata ifasha bere
agashobora kuba asobanukiwe n'uburyo bwo kumuha ifashabere irimo indyo yuzuye nyine ifasha umwana. Agiye kudusobanura rero impamvu y'iki gikorwa ndetse nabo igenewe. Amazina yanjye nitwa Uwiragiye Florence, nkaba ndi umuhuza bikorwa mu karere ka Gasabo. Aha turi ni ku kigo nderabuzima cya Kayanga, ubwo turi gutegura ibijyanye n'indyo yuzuye inkono imwe mu isaha imwe. Tukaba turi gukorana n'abadamu batwite bari mu gihembwe cya mbere ndetse n'igihembwe cya kabiri. Intego zacu rero ni ukurandura imirire mibi mu bana batoya bari munsi y'imyaka itanu ndetse n'uburyo ababyeyi bashobora kwihaza mu biribwa. Ibi turi kubikora kugira ngo n'ababyeyi bazabashe kubishyira mu ngiro ndetse babashe no kubwira abaturanyi ndetse babashe no kubisangiza bagenzi babo. Uyu munsi rero nicyo gikorwa turimo, nubwo tugenda tubaha amasomo atandukanye, isomo ry'akamaro ko gusuzumisha inda, imirire myiza. Uyu munsi turi gukora icyo gikorwa kugira ngo babashe gusobanukirwa uko iyo mirire myiza ikorwa. Tukaba twigisha ndetse n'isomo ryo konsa, imfashabere, isuku, kuboneza urubyaro ndetse n'imikurire y'umwana muri rusange. Andi masomo dutanga ni amasomo y'ubuhinzi, aho tubigisha akamaro ko guhitamo imbuto, uburyo bwiza bwo gukora imitabo. Tukaba tubigisha imitabo y'ubwoko butandukanye kugira ngo ibafashe babashe ibyo kubona ibyo kurya bigizwe n'indyo yuzuye, ariko bimwe na bimwe batagiye kubihaha babashe kwikorera ka karima k'igikoni aho ngaho iwabo, ndetse babashe no kurya ibyo kurya birimo imboga, ariko imboga zikiri umwimerere kuko kuzisoroma aho ngaho bari biraborohera cyane. Irindi somo tujya tubigisha gutera ndetse no kugemura, tukabigisha gucunga umusaruro ndetse tukabigisha n'ubuhinzi bw'ibiti, harimo ibiti by'imbuto ndetse n'ibiti ndumbura butaka. Mu biti by'imbuto tunabigisha rero hari n'ibyo tubasha kubaha kugira ngo bazabashe no kubishyira mu ngiro, ubwo harimo ibinyomoro, amatunda ndetse na avoka. Avoka tubaha ni igiti cya avoka kiba kibanguriye ku buryo gitanga umusaruro mu gihe gitoya. Ikindi tugerageza gukorana ndetse n'ibigo nderabuzima bindi bitandukanye, nubwo turi hano ku kigo nderabuzima cya Kayanga, dukorera ku kigo nderabuzima cya Nyacyonga, kigo nderabuzima cya Nduba, kigo nderabuzima cya Bumbogo ndetse n'ikigo nderabuzima cya Rubungo. Aho hose ni ukugira ngo tubashe gushishikariza ababyeyi kugira ngo bisuzumishe ku gihe kandi babashe kwikurikirana ndetse banabyarire kwa muganga kandi bite ku bana babo ndetse n'imiryango yabo kugira ngo babashe kubyara abana bafite ubuzima bwiza bizagirira akamaro umuryango ndetse n'igihugu muri rusange. Nyuma yo kuganira na Florence nk'umuhuzabikorwa muri iki gikorwa, twegereye ushinzwe imirire cyangwa se nutritioniste muri iki kigo nderabuzima cya Kayanga mu murenge wa Rutunga, atubwire nk'ushinzwe imirire ni gute iki gikorwa wabona kibafasha mu kwita ku buzima bw'abana, ubuzima bw'umugore utwite, ubuzima bw'abantu muri rusange, kuko buryo uyu mugore utwite yigishijwe afasha wa mwana, agafasha umuryango, ariko akanafasha komunote muri rusange aho ari, kugira ngo imirire myiza ishobore gukwirakwira hose, hanyuma duce ukubiri n'imirire mibi n'igwingira mu bana batoya. Reka tumuhe ikazi. Amazina yanjye nitwa Nibizi Jean Claude, akaba ari njye ushinzwe imirire hano ku kigo nderabuzima cya Kayanga. Nk'uko muri kubibona, turi mu gikorwa cyo gutegura indyo yuzuye hano ku kigo nderabuzima cya Kayanga, tubifashijwemo n'umufatanyabikorwa wacu dusanzwe dufatanya n'ubundi mu buzima bwa buri munsi. Ni igikorwa cyiza rero tubona gitanga impinduka cyane ko mu gihugu dufite gahunda yo kurwanya igwingira riba mu bana bari munsi y'imyaka itanu. Akenshi rikunze kugaragara bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye. Zimwe mu mpamvu zibitera rero harimo kuba haba hariho ibibazo by'imyumvire, ugasanga abantu bafite ibiribwa bimwe na bimwe ariko uburyo bw'imitegurire ni ikibazo, ugasanga ari ikibazo nanone kiza kikatugonga hano. Ariko hamwe n'abafatanyabikorwa bagenda badufasha byinshi, kuko bagerageza gukangurira ababyeyi, abaturage muri rusange, uburyo bwo gutegura indyo yuzuye nk'ibi turimo, bikagerageza kuba hari impinduka byatanga, kandi tukaba tubona ko hari icyizere ko bigenda bihinduka, kuko uko iminsi igenda ishira tugenda tubona impinduka. Ni igikorwa twishimira rero cyane, tunasaba ko wenda byajya bikomeza kubaho bikaba n'ahandi hatari hano, kuko
nkanje ushinzwe imirire hano ku kigo nderabuzima cya Kayanga mpura n'ababyeyi benshi mpura na n'ingeri nyinshi zitandukanye ngenda menya byinshi cyane ku baturage banjye kandi nkabona ko hari impinduka bigenda bitanga binagaragaza muri rusange rero ni igikorwa twishimira cyane nk'ikigo nderabuzima kandi tukabona ko gitanga icyizere ko nyuma y'igihe runaka tuzagera ku gihe tuvuga tuti mu Rwanda mu gihugu cyacu ntago hakirangwaho ibibazo by'imirire mibi cyangwa se ubugwingire bw'abana hanyuma tukagerageza no gukomeza kubashishikariza cyane cyane ku bintu byinshi bijye bitandukanye yaba isuku yaba ubuzima muri rusange ndetse no kugerageza kuba habaho uburyo bw'ubufatanye gukomeza kubakangurira ubukangurambaga no kubaba hafi kugira ngo hakomeze kubaho iterambere mu buzima bwa buri munsi abaturage babamo ikiganiro cyanone tugisoreje aha ngira ngo mwese mwadukurikiye mwiboneye ko gutegura indyo yuzuye biroroshye bakoresheje ibiboneka iwacu ibirayi dodo bakoresheje karoti bakoresheje indagara bakoresheje ifu y'ubunyobwa bakoresheje ibitunguru inyanya ni ibintu byoroshye ntago gutegura indyo yuzuye bisaba kuba wifite bisaba kuba ufite ukungahaye mu bintu bitandukanye mu biribwa bitandukanye ni ibintu byoroshye mu gihe gitoya nkuko twakomeje kubibona inkono imwe mu isaha imwe indyo yuzuye ubwo rero mu mwese turizera yuko muzabibona uko indyo yuzuye itegurwa mukaba mwabibonye mukaba mugiye kubitegura iwanyu turabashimiye cyane rero dushimira n'abantu batandukanye badufashije kugira ngo dushobore gukurikirana uko indyo yuzuye itegurwa kugeza ihiye naho ubutaha mwari kumwe na Ruwize Nganyira mfatikanyije na Pacific Ishimwe ku buhanga bw'ibyuma tuzakomeza mu biganiro byacu by'ubutaha.